duhere ku isabukuru y'umwaka umwe umujyi wa Bukavu ufashwe. Abaturage uyu munsi baganiriye n'itangazamakuru bagaragaje ibyiza bashima, baravuga bati nyuma y'igihe kinini dutaka akajagari, akavuyo, kutizera umutekano w'ibyacu, ubu ngubu turishimira ko umwaka ushize wose tubayeho neza muri uyu mujyi wa Bukavu wafashwe n'abarwanyi b'umutwe wa AFC 23. Ibitekerezo by'aba baturage Hamisi ni boost imeze ite, cyangwa se nakanyabugabo kangana iki kuri AFC 23? Definitely. Mu rugendo rwose Elias umuntu akora iyo na rimwe arukora rudatanga umusaruro, hari ukuntu nawe ubwe rumuca intege. AFC M23 yatangiye urugendo, ntabwo ari cyo ngiye guheraho nsubiza ikibazo, ariko byibuza aho bagiye bagera uyu munsi urabona ingaruka nziza zirimo n'ibyo abenegihugu bari kuvuga. Kubera iki? Ntabwo ingaruka nziza wowe nyiri gukora ibikorwa ari wowe uzigaragariza cyangwa se ari wowe ubikomera amashyi, ahubwo utegereza ko abantu bakubwira ibyiza, na cyane cyane iyo ibyo wakoze biri gusiga impact cyangwa se biri kugaragaza impinduka. Abaturage rero ba Bukavu n'abaturage bo mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo muri rusange, uretse n'iki gice cy'uburasirazuba no mu bindi bice bya Repubulika Demokarasi ya Kongo, iki ni igihugu cyagiye kirangwamo n'intambara, ubusahuzi, ibindi bikorwa by'ubugizi bwa nabi hirya no hino. Ku baturage rero ba Uvira babikorerwaga na ya mitwe myinshi n'ubu igihari mu butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, ariko at least aho AFC M23 yageze yabashije mu by'ukuri guhashya iyo mitwe yagiriraga nabi abenegihugu. Ntabwo ngiye gutunga urutoki ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo FARDC, uretse ko nazo utazirengagiza muri uyu nkuru, kuko zahisemo guha ikaze abamayimayi, wazalendo ndetse n'indi mitwe ishamikiye kuri izi ngabo. Kandi iyo mitwe ugiye kureba ntabwo mu by'ukuri yakoraga kinyamwuga, cyane ko rimwe mu ihame rikomeye rihabwa ingabo ni discipline. Ubundi umuntu yitwa ingabo y'umwuga iyo yagize umwanya wo guhabwa amahugurwa, inyigisho, byose na discipline muri rusange, bigatuma yumva neza impamvu zo kujya kurengera umutekano w'umwenegihugu. Rero ibi bice byari birimo izo milice zose. Now AFC M23 iziye nizo ngaruka nziza turi kubona. Bwa busahuzi bwa hato na hato buza guhagarara, ubujura butari ngombwa, abakora umutekano mu byabo ntube wizewe. Rero kubabona abaturage bari gushima kuza kwa AFC M23 biraza kubatera akanyabugabo ku mugambi uyu munsi bafite. Umugambi nta wundi ni ukugarura, ni ukuzana impinduka muri Repubulika Demokarasi ya Kongo zishingiye no kuri ibi bikorwa by'ubugwari, by'ubusahuzi bigayitse turi kuvuga uyu munsi, bimwe mu bice byo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo bitakibona. Uyu munsi rero Bukavu niba iri gukoma amashyi kuri impact cyangwa se ku ngaruka nziza FC M23, uyu ni bya Mungu bari kureba M23 yabazaniye, ni ikintu cyo gushimira Imana, biranatuma aba babya Mungu ndetse n'abandi ku mugambi wabo wiyemeje barushaho kuwukomeza no kumva ko byibuze impamvu yatumye bahaguruka no gufata intwaro abenegihugu bayishima. Ubwo rero gahunda akaba ari ugukomeza apana gusubira inyuma. Yego, Yves, umwaka urashize uyu mujyi ubohowe, urabona ko n'ibikorwa by'ubuzima bwaragarutse mu mujyi wa Bukavu, umurwa mukuru wa Kivu y'Amajyepfo. Uretse igitero cy'ubwiyahuzi kigeze kuba muri mitingi yari yatumijwe na AFC 23, nta bindi bikorwa bihungabanya umutekano muke twigeze twumva muri uyu mujyi wa Bukavu. Ariko abaturage uyu munsi baganiriye bizihiza niyo sabukuru, bakomeza kwensista ku kintu bavuga bati turashaka amahoro arambye. Hari ibintu bihari bituma bagira izo mpungenge z'uko amahoro arambye babona ashobora kuba jeopardized cyangwa se kuvangirwa. Yego, hari byinshi bishobora gutuma batizera ko ayo mahoro arambye ahari.
icya mbere bituruka ku nyota y'imyaka myinshi n'ubundi batazi uko ayo mahoro asa. Imyaka irarenga 30 abaturage batuye hariya bahora mu ntambara, none yaje yahagaze, ejo yaje yahagaze, ejo yaje. Iyo hatari intambara haba hari ubwicanyi bw'imitwe yitwaje intwaro, amabandi, abajura. Nta bantu bavuga ngo amahoro bahora bayanyotewe cyangwa se bayakumbuye. Ibyo bituma n'iki gihe cy'umwaka umwe rero kidahagije ngo kibasibemo amashusho yo mu myaka 30 irenga babayeho muri ubwo buzima. Ariko turetse n'ibyo kinyotera cyo kuvuga ngo bamaze imyaka myinshi nta mahoro, ntabwo barizera, hari n'ibindi bimenyetso ushobora kubona ku ruhande ukavuga ngo nutakizera ko ibi bizahoraho yaba afite ishingiro. 1, ubutegetsi bwa Kinshasa bwahize umuhigo mu cyo bise riposte vigoureuse coordonnée wuko bazisubiza ibice AFC M23 yabambuye bakoresheje ingufu z'umuheto. Kandi ibyo bahora babigerageza. Niba mu minsi yashize twabonaga intambara simusiga muri Uvira, ni muri Kivu y'Amajyepfo, niba twabonaga ibitero bikomeye muri Minembwe, ni muri Kivu y'Amajyepfo, ntabwo umuturage w'Ibukavu cyangwa se w'Ikavumu cyangwa se Avenue du Gouverneur yicara cyangwa se Kapunguba yicara ngo yumve ngo 100% yizeye ko ibintu byarangiye. Icyo ni ikintu gishobora gutuma abantu bavuga bati nibyo haravugwa gahenge, haravugwa ceasefire, biramiye, tunyotewe amahoro aramiye. Kuko ntabwo ari ubwa mbere nyine babwiwe ngo intambara irahagaze ariko ejo igasubukura. Ibyo bashobora kubiheraho bavuga bati nubundi turifuza ko haba amahoro arambye, ntabwo ibi bihagije. Icyo ni kimwe. Hari icya kabiri, nubwo bavuga ngo hari amahoro kuva AFC M23 yahafata, ntawo harasa, ntawo ugira ate, ntabwo ari abantu bicayeho badakurikira ibivugwa mu itangazamakuru cyangwa se batareba ibibera ku ruhando rwa politike mpuzamahanga. Isi tunarimo ya .com amakuru arihuta cyane. Iyo basomye impapuro zitandukanye, iyo basomye raporo, iyo basomye imyanzuro nihe nahe Afrika, Union Africaine nahe, babona ko mu buryo bw'inyandiko bishoboka ko Kinshasa izasubizwa hariya hantu bafite mu buryo bw'inyandiko. Unyumve neza, ukurikije inyandiko bakabitekerezaho. Rero bamwe muri bo bamaze kunyurwa na tushe n'uburyo AFC M23 iyobora. Abanyuzwe nabyo ntabwo baruta kubona Kinshasa igaruka. Abo rero iyo babonye ibyo bivugwa mu bitangazamakuru bagasoma za resolutions za Loni 2773 bagasoma ibivugirwa mu nteko ishinga amategeko ya Amerika, bakareba ibya Union Africaine n'ibindi, baravuga ati bya bintu banza ari ikinya, ariko ejo Kinshasa izagaruka. Kandi ibi twahuye nabyo kubera ubutegetsi bwa Kinshasa. Abo ngabo baba bagira impungenge. Hari ikintu cya gatatu rero ari nacyo nge nita ko gikomeye kurushaho. Nge ntabwo nemera ko burya umutekano ari uguceceka k'urusaku rw'amasasu gusa. Oya, nge nemera ko mu mutekano umuntu agomba no kuba afite ibiryo, umuntu agomba kuba ari kurya, umuntu agomba kuba ari kwidagadura, umuntu agomba kuba afite ubwigenge, umuntu agomba kuva AFC M23 yafata hariya hantu. Hari ibintu Kinshasa isa nk'iyafunze ku bushake. Aba baturage bamwe muri bo bari bafite amafaranga kuri konti zabo za banki, ayo mafaranga ntabwo bayaccessinga, sibyo? Nahoze mbona Bahati Musanga, guverineri wa Kivu ariko y'Amajyaruguru, icyo yavugaga nibwira ko bagisangiye nabo mu Majyepfo, bavuga bati ubutegetsi bwa Kinshasa bwanadukupiye itumanaho, internet na telefone. Banavugaga ko rwose vuba niba Kinshasa itabifunguye baza kwishyiriraho ikigo cyabo. Bishobora kuba hari binafitanye isano na raporo Kinshasa ejo wundi ibirego nabonye batanga bavuga ko hari ikigo cyo mu gihugu cy'abaturanyi cy'itumanaho cyaba cyarafunguwe. Nanzwe kivuga mu izina kuko nibwira ko bishobora kuba umufatanyabikorwa wanyu. Mu buryo bw'amafaranga bari ibindi bindi, ariko bishobora kugira n'isano. Bakavuga bati twebwe tw'abanyandi badufungiye dutangira kwishakira piste de solution, ko badufungiye kandi abaturage bacu bagomba kubaho, biragenda bite? Maginga yabo baturage bo muri Kivu y'Amajyepfo basa nkaho bashyiriweho, bafungiwe umupaka n'u Burundi. Yego wakavimvira. Uretse n'u Burundi ariko ntiwavuga ngo n'ubundi bushabitsi burakora neza
bameze nk'aho ibindi bice bigenzurwa na Kinshasa nabyo biri bloke bifunze kuri bo. Hari ibyabaye bafite umutekano, ntawe ubiba nijoro, ntawe ubarasa, barasinzira, ariko baracyafite ibintu byinshi babura. Nibwira ko bahabwa no kuvuga ayo mahoro arambye, bavuga ati niyo turota bayahabwa n'ibyo bintu, bakabona bafite bank zikora, bakabona bafite itumanaho, banezerewe n'ubuzima nk'uko abandi bigenda, bakabona bafite ibyo bakunda kwita ngo free movement of goods and people. Ucuruza ibintu bye bigenda nta nkomyi, nushaka gutembera mu bindi bice agenda nta nkomyi, bafite uburenganzira bw'amahitamo. Hari urujya n'uruza rw'abantu n'ibintu. Ibyo bizakemurwa nuko bwisanzure. Yego, ibyo bizakemurwa nuko bizarangira mu buryo bwemewe n'amategeko, bikitwa ko hari ahantu AFCM 23 ihafite byemewe n'amategeko, umuryango mpuzamahanga ukabyemeza uti ahantu ni amatware ya AFCM 23 bitakiri iby'uruhembe rw'umuheto gusa. Bizakemurwa nuko abantu bavanze ingabo bakavanga n'ubutegetsi, ntibimere nk'aho ari igihugu mu kindi. Bizakemurwa nuko bishobora no kwisanga AFCM 23 yahavuye, ariko ibyo byose uwo bizarangira afite mu biganza akamenya ko hari nk'umugaragu w'abaturage agomba gusubiza abaturage. Mu byo kubasubiza harimo guhagarika urupfu, ari abaturage barapfuye bihagije, babonye ababo bapfa bihagije, harimo guhagarika inzara, harimo guhagarika urugomo, harimo guhagarika ruswa, harimo guhagarika ubujura. Whoever uzabikora, ariko option mbona ni eshatu, ni nako bizarangira nimwe muri izo eshatu. Bizarangira Kinshasa yasubiranye nubwo ari ikubiye gake, cyangwa bizarangira AFCM 23 ihagumanye niyo ikubiye cyane, cyangwa birangire habayeho mixage et brassage, niyo ya kabiri ishoboka. Yego Hamisa, aba baturage baranavuga bati n'ibihugu by'akarere bikwiye kubigiramo uruhare. Iva komoje ku ifungwa ry'imipaka, ubundi Kivu y'Amajyepfo umupaka wayo yihuza n'u Rwanda ukanayihuza n'u Burundi, igice cy'u Rwanda kirakora Rusizi 1 na Rusizi ya 2, ariko umupaka wa Kavimvira bahuza n'u Burundi wo ntukora. Barasaba bati n'abayobozi b'akarere k'ibiyaga bigari ntibamenshone inzore, bakwiye kubigiramo uruhare kugira ngo iyo free movement of goods and people Ive yavugaga ishoboke. Erega n'ubundi ururimi rwabo bari kuvuga rurumvikana, uretse ko umwe yahisemo kubimanga y'undi agendera mu mwuka wo gufunga imbibe no kwanga abaturage abahora ubusa, kandi wari umwanya mwiza w'ibyo bihugu byo mu karere gukomeza kwagura inzira z'ubuhahirane ku mpande zombi. Ariko kuko yasezeranije bari bateraniye abandi bakuru b'ibihugu n'abayobozi mu nzego zitandukanye bari bitabiriye inama ya African Union ko agiye kugira uruhare mu kugarura amahoro muri aka karere ka Afurika y'ibiyaga bigari na Afurika yose muri rusange. Reka twizere ko iki ngiki kizitabwaho, nubwo batavuze ngo exactly ngo ni iki gihugu cyo mu karere. Biri obvious ni igihugu cy'u Burundi, kubera ko umupaka uhuza u Rwanda na Bukavu ni nyabagendwa, ariko wajya kureba ku ruhande rw'u Burundi haracyarimo ikibazo. Then kuri AFCM 23 ugendeye no ku matangazo bakomeje kugenda bashyira hanze, bakomeje kugaragaza ko bo ku giti cyabo bo nkabo nta kibazo bafite n'iki na kimwe kuri aba baturage, kuri aba babanyi, bo biteguye gukorana nabo mu buryo bushoboka, bakanabizeza umutekano. Ahubwo the ideology iri i Kinshasa ni nayo ideology iri Bujumbura, kandi iyo ideology ntabwo yemera ideology ya AFCM 23. Imyumvire iri Kinshasa na Bujumbura ntabwo yemera imyumvire iri muri ibi bice bya Bukavu n'ahandi. Ugahita usanga mu nyungu rusange z'ubucuruzi binubakira kuri wa mushinga nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yigeze gutanga yo kugira isoko rihuza Afurika nk'umugabane, bwa buhahirane, bwa bukungu turi kuririmba mu karere kuduhuza, kuko after all turacyari muri CPGL, u Rwanda, u Burundi na Congo, nubwo haje EAC, kandi CPGL ni umuryango ukiri active urakora. Kandi nujya kureba niba muri iyo CPGL turi kuvuga iyo Congo irimo, hari ibindi bice bifite abandi bayobozi cyangwa se abandi bantu bahagenzura, et pourquoi pas kubw'inyungu za CPGL kurebera hamwe ibibyarira inyungu no kwihutisha ubukungu
bw'ibi bihugu bitatu